Ndagusuhuje wowe tugiye kubana muri aka kanya. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu murongo, tuguhaye ikaze. Kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo utajya ucikwa n'ibyiza tubagezaho umunsi ku wundi. Nawe dusanzwe tubana, turagusuhuje cyane kuko uri uw'agaciro gakomeye cyane. Nk'ibisanzwe rero, uyu ni wa mwanya wacu mwiza wahariwe kukugezaho ubusobanuro bw'amazina. Aka kanya rero tugiye gusubiza umwe mu bakunzi bacu watubajije ngo tuzamugezeho ubusobanuro bw'izina Darito. Muri iyi videwo turaza kurebera hamwe inkomoko y'iri zina, turebe ubusobanuro bwaryo, ibiriranga, ibyo Darito akunda, ibyo yanga ndetse no mu rukundo. Nk'ibisanzwe, njye tugiye kubana muri iki kiganiro ndi Mizero Felix, wahawe ikaze. Darito rikomoka mu rurimi rw'Icyongereza, rivuze umuntu uturuka mu mudugudu uri ku musozi cyangwa village in the valley. Ryakunze kuba izina ry'abana b'abahungu rikoreshwa cyane cyane mu bihugu nk'Ubwongereza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu Butaliyani. Dore rero ubusobanuro bw'izina Darito. Darito risobanura umuntu w'umunyabwenge kandi ukunda gukora ibintu byateguwe neza. Ni umuntu ukunda gutegura ejo hazaza kandi akora ibintu bye afite intego n'imbaraga. Dore rero ibiranga Darito. Darito atekereza byimbitse kandi akunda gukora ibintu neza. Akunda umutuzo n'amahoro, ntakunda akavuyo, ni umuntu w'inyangamugayo wubaha abandi kandi uhamya ukuri. Akunda kuba umuyobozi kuko ahora yifuza guteza imbere abandi. Ni umunyembaraga, ni umunyakuri kandi ahora yihesha agaciro. Dore rero ibyo Darito akunda. Akunda ubupfura, akunda akazi gakorwa neza n'abantu bizerwa, akunda umutuzo n'ahantu hatuje, akunda abantu b'amatsiko meza kandi batekereza kure. Ngo nubwo rero Darito hari ibyo akunda mu buzima, ngo gusa hari n'ibyo yanga. Ngo yanga uburiganya n'abantu batizerwa, yanga ubusinzi n'abantu batagira gahunda, yanga kuvogerwa mu buzima bwe bwite, kandi yanga abavuga byinshi batagira icyo bakora. Dore rero mu rukundo uko bihagaze. Darito ni umukunzi w'indahemuka kandi w'inyangamugayo. Iyo akunze akunda by'ukuri kandi yitangira uwo akunda. Akunda umuntu umufasha gutekereza no kumva atuje. Arangwa no gushyira imbere kuganira neza n'uwo akunda kandi arangwa n'urukundo rurambye, rutajegajega kandi rufite intego. Ni nuko rero dusoje, ari nako tugushimira cyane wowe twari kumwe. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Mizero Felix. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, Imana ibarinde.